Turabashuje bashuti bavandimwe abakurikiye ikiganiro cyacu dutanga kuri YouTube. Ndi Nyirishema Celestin. Turamenyeranye kenshi kuri televiziyo Rwanda no kuri amateleviziyo cyangwa amaradiyo, ndetse benshi ni ku itorero ry'igihugu nk'umutoza, cyangwa abenshi tuziranye mu bitabo bagiye bagura cyangwa se babona nk'impano nanditse bijyanye n'umurage w'u Rwanda n'amateka yarwo. Murabizi ni byinshi. Muri kino gice rero cy'ikiganiro cyacu cyo kuri YouTube kijyanye n'umurage w'u Rwanda, ugizwe n'ibintu byinshi cyane tuganiraho. Ubu tugiye kuganira ku bijyanye n'intambara z'u Rwanda zasize umugani mu Kinyarwanda. Bitewe n'uko nk'uko bizwi, intambara n'ikintu gisigara mu mitwe y'abantu, gisiga byinshi. Usanga sibyo kudusigira igihugu, kudusigira ururimi, kudusigira umuco, udusigira n'imigani, birumvikana iva mu rurimi. Ubwo rero bitewe n'uko amateka y'u Rwanda n'ibyaruranze n'intambara, murabizi niyo mpamvu n'umurage mwinshi dufite ndagaciro, ndetse n'ururimi usanga bikomoka mu ntambara. Ni muri ubwo buryo nk'intambara, hari intambara tugiye kuduha umugani, igiye kudusubira umugani ugira uti aramukukanye cyangwa ngo aramwibukanye. Dukunda kuvuga ngo aramukukanye cyangwa ngo aramwegukanye, ntitumenye ninde wegukanye iki. Uwo mugani w'Abanyarwanda buca iyo babonye abantu bari bafite ikintu bahatanira, none bakagira umwe ugitsindira bavuga ngo aracyegukanye. Imvano yawo ni intambara ya Rugina n'Abatishumba ku ngoma Gahindiro hagana mu 1808, urebye kuko tuzi ko Gahindiro yabaye umwami hagati y'igihumbi kimwe 1786 kugeza mu 1822, nk'umuntu wamaze hafi imyaka 80 ku ngoma. Noneho rero uwo mugani uzi uti kuri iyo ngoma u Rwanda rwari rubangikanye n'ingabo z'i Gisaka kuko cyari gitaraga u Rwanda, hakaba urugero rw'ingabo z'u Rwanda zitwa Bakemba zari Munyaga hari munsi ya Rwamagana zihanganye n'iz'Abatishumba z'Abanyagisaka zari ku musozi wa Kirwa. Hagati rero hari igishanga cyabatandukanyaga, gishanga kivigiriye amazi utapfa kwambuka, ubu bakita igisagihe cya Ruhogo, ariko igihe bakitaga cyari miteme bitaga Rukora Ntambara. Ni ukuvuga ngo iyo barwanaga bagomba kunyura kuri iryo teme niho barwaniraga. Uwashobora gufata iryo teme yashobora kuba afashe atsinze undi kuko aba amujyanye ku butaka bwe. Niyo mpamvu rimwe na rimwe hari igihe bihutaga, bamaraga nko kugira ngo bamwe bambutse ukaba warinyereza ukavuga uti ngiye kurwanira mu gihugu cy'umwasi nzapfa kugaruka. Noneho icyabaye rero ni uko ingabo z'u Rwanda zari mu rugerero rwa Munyaga, itorero rimwe ryazo ryitwa Rugiri n'umutware wabyo Biyange yaje umunsi mukuru we avari ya nyine Munyaga, n'ingabo zimuherekeje nyinshi ajya kuri iminsi mikuru agiwe mu Kabagari. Noneho Abatishumba arizo ngabo z'Igisaka zimenye ko ingabo z'u Rwanda ari nkeya abantu zihita zendereza iz'u Rwanda kugira ngo zikaze ko zibasuzuguye, bafata imbwa zabo bava mu Gisaka baza kuzishora ku bihumbi by'inka z'u Rwanda. Iyo ni ishyano kandi ku Rwanda. Biza kugira ku mwami w'u Rwanda ko Abanyagisaka bashoye imbwa zabo ku iriba ry'inka zirumirwa, niko guhita yohereza mu ijoro intumwa mu Kabagari uziye kubwira Umuvubyi na Ruyange bamwitabe, kandi ngo bamwitabe n'ingabo bari kumwe baramwitaba muri iryo joro kuko icyo kigendo yari irukambura mayaga. Baraza mu rukerera aba bageze kwa Gahindiro, bakihagera ubwo ngubwo ubwo Gahindiro yakorewe ko yari yarakaye yafashe intango y'inzoga noneho arayishumika ayishyiraho umugozi nk'uko bashumika imbwa. Noneho ahamagara Umuvubyi ati soma kuri ino nzoga. Umuvubyi ayirebye ati ntabwo nanyweze bishumitse, ati ndi nkuba nkwaya ndi ngwengwe ingwe ndende ntabwo nanywa ku nzoga ishubitse nk'umuntu w'umugabo. Bahamagara uwitwa Gahindiro, ahita ahamagara uwitwa Bigarura Nshuro nawe arabyanga,
ahamagara uwitwa ntabwo baya Muhama aranga ahamagara uwitwa Karubango aranga muri bo rwa Rwamagaju aranga gihavu cya mutabazi nabandi bagira kuri 12 bose baranga gahinda wabonye ko umwami yarakaye abona ko ari uko batarugira rwo kugeza abanyagisaka barushoye mwimbuka ahita asaba imbabazi gahindiro ati twakoze nabi nyagasani twagize nabi ndakwinginze mureke twigure ntabwo twigure inka kuko ari izawe twiguze igisaka tugiye kwirukana abanyagisaka kurikirwa tubatwikire tuhafate bitabaye ibyo bintu tuzagaruka mu gihugu ati niba tuzagaruka mu gihugu nuko zuba twahabakuye twabirukanye ni tutabirukana n'umuntu tuzagaruka kuko twapfuye tumva bari gusa umwami rero ahita abashimwa kugira ati ndababariye ndi muyende mu bigenzi ko mu bivuze abahinzoga nzima baranywa none baragenda baragenda rero bageze mu rukigo rugerero bitoza imirwano bitoza kurasa ariko hagati aho batangaza nuko n'Abanyagisaka babimenye nabo babona barabikora nibwo muvubyo bavuga ati reka dukore intambara abwira witwa Kanzira urushinzwe ibikorwa byo mu rugerero ngo namanuka n'inka azigize hepfo nabona bagiye Abanyagisaka baraza bashaka kuzinyaka none koko bazimane bona Abanyagisaka bona bo babimenye ko warwe ngo barwane bo biruka kugira ngo batabatanga kuri rya teme n'abanyarwanda biruka bahita batazi na zanka bahita bajya kuri rya teme abari kwambuka abandi kubasanga iwo abandi ni bari kurwa ntambara kurera mu gihugu cyabo bari kwari basa n'abatsinzwe niyo mpamvu bose birutse biruha ku iteme Abanyagisaka bafata igice cyaryo bahura n'abanyarwanda bafashe igice cyarwo no barwanira ku iteme habura bakura abandi ku iteme bahirikanamo abahirikana mu mazi nuko byagiye bigenda intambara mu mwanya hagati ariko hakabara umuhungu umwe bigarura nshuro bya rukikira intambara yabaye idahari yari yabonye uruhushya yagiye mu mihango yo guterekera none uko ubwo yagendaga ari mu nzira yumva impuruza kwa gatatu mu Rwanda yatangiraga impuruza zaravuze ku mpande zombi ati ntambara yataye yabaye burije ahita kataragaruka araza rero atungukira mu gice cy'abanyarwanda bari bategereje baza gusimbura abananiwe cyangwa se n'abapfuye kuko abarwanda ntibagendera ku rugamba rimwe mu bari baciyeho rero babagabo benshi harimo uwitwa Rukikira se wabigarura nshuro abandi bagabo bari aho ngo bari bamuteje umutwe babate guhongo yahunze ari hehe n'ibiki ise rero arababara cyane ati umwana wongi uri hehe n'ibiki byose yagiye ate ariko agize amahirwe abona umuhungu araje noneho aranezerwa cyane n'abandi baramuhobera ati intambara atangiriye ati reka mureke murambona bati banze se uruhuka ati oya ati nibyabaye na byiza ko intambara yatangiye ntahari we rero niko gufata yari afite inkota ku rutugu n'amacumu abiri n'ingabo ahita yiriruha ku iteme ahita anyura muri bagenzi be akomeza agenda yunamye bagenzi bagira ngo arwanire mu b'imbere n'abahita batambuka yinjira mu gice mu Banyagisaka Banyagisaka abona umuntu umeze nk'umusazi ubasanga bagenda bagwirira n'abasubira inyuma hagati aho ngaho n'abagenzi babo zamukurikiye ubwo rero akaba yari yabwiye babandi azize umusozi barimo se ati mukomeze munyitegereze gusa ubwo yagiraga muri ukuntu agenda yinjira mu barwanyi yunamye afite n'uruhu rubengerana mu gituza mu bitugu arakomeje aragiye yigiye imbere none Abanyagisaka yabinjiyemo ingabo z'igisaka ziko zisubira inyuma niko n'iz'u Rwanda zamukurikiraga bariruka babona bakwiye kurya teme babitambuka hakurya abambukana hakurya none ahita azamura inkota ye n'icumu hose barakurya bamureba ko ari uko anagiye ku butaka bwa mbere bwakirwa mu gisaka ari imbere noneho se amarangamutima aramutwara ati nguko murebe ukuntu umwana mwiza nabyaga umugore mwiza ngo dore ngo aregukana umwanzi aramukukana mo akagira imana ngo ukivuga ko amukukanye muri icyo gishanga aramwegukanye umusozi kumwegukana kumukura mu gishanga amwegukanye umusozi nibiva ngo aramwegukanye yegukanye umwanzi aramukukanye kumukukana mu gishanga aramukukanye mu gishanga n'umwanzi akukanye nibwo ingabo z'u Rwanda zahitaga zimukurikira barakomeza nimukirwa noneho batwikurugerero rw'abatishumba bafata nawe hano
noneho babaratsinze rero muri ntambara yarugiye n'abatishumba ni muri ubwo buryo rero yakukanye umwanzi.